Muri uyu mwanya twakire Dr. Jean Damascene Bizimana umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya genocide. Jambo ni ryanyu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndabashimiye ku mwanya mumpaye w'ikiganiro muri iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 27 genocide yakorewe Abatutsi. Nk'uko abakurambere babivuga ku muryango utibuka uzima, kwibuka ni ngombwa kugira ngo dushobore kwiyubaka. Tugomba kwibuka amateka ya genocide yakorewe Abatutsi, bikadufasha kurwanya abayapfobya n'abayagoreka nkana kubera uruhare bona babo bayagizemo. Niyo mpamvu ngira ngo ngaragaze bimwe mu bimenyetso byerekana imizi ya genocide dukwiye kumenya, kuko abayipfobya bagerageza kubihishira. Ishyaka ryose rya politike rigira manifesto rigenderaho, rikayitoza abayoboke baryo. Manifesto za Parme Hutu na MLND zaranzwe n'irondabwoko ryatumye genocide iba mu Rwanda. Nka manifeste nimero ya 3 ya Parme Hutu yemejwe muri Kongere y'Igitarama yo kuwa 21 z'ukwa gatandatu 1964 yavugaga bimwe bikurikira: ko Parme Hutu yishimiye ikanashima aba Parme Hutu b'ukuri, ko guhera muri 59 itigeze ihwema kurangiza programu yayo yo kwinjiza Gahutu mu mashuri yisumbuye, kwirinda ibyayisopanyiriza biturutse inyuma y'igihugu, ni ukuvuga impunzi, no gukora ibyangombwa byose kugira ngo yuzuze amatwara meza yo muri 59 ikazihatira kujijura aba Parme Hutu, icyemezo kigahagariraho ngaho. Ayo matwara bita meza yo muri 59 yari amatwara yo gukandamiza Abatutsi no kubica, bitangijwe n'abategetsi, nk'uko Abanyarwanda bavuga ko umweru uturutse bukuru bucya wakwiriye hose. Gahunda zo gukorera igice kimwe cy'Abanyarwanda ni nako zakomeje mu zindi manifesto zakurikiye, nka manifesto ya 4 yo muri Nyakanga 69. Parme Hutu mu miterere yayo ntiyatekerezaga umunyarwanda, mumaze kubyiyumvira. Na MLND yayisimbuye muri 73 nuko yakomeje. Ideoloji z'irondabwoko z'ayo mashyaka nizo mizi ya kure ya genocide yakorewe Abatutsi. Hagati y'igihumbi 1994 MLND n'agatsiko bari bafatanyije bateguye gahunda yo gutsemba Abatutsi, nk'uko bigaragazwa n'izi ngero ebyiri ngiye kubaha. Tariki ya mbere z'ukwezi kwa 5 1998, Yohani Kambanda wayoboye guverinoma yakoze genocide yemereye mu ndahiro urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda rwakoreraga Arusha ko guverinoma yari ayoboye yashyize mu bikorwa umugambi wo kwica Abatutsi wateguwe mbere y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana tariki 6/4 1994, abivuga muri aya magambo ye: Jyewe Jean Kambanda nemera ko mu mwaka w'1994 habayeho ibitero byateguwe bigamije kwica abaturage b'Abatutsi biturutse ku mugambi wa leta wo kubarimbura. Nka minisitiri w'intebe nayoboye inama za guverinoma zatangaga amabwiriza kuba minisitiri ku ngabo z'igihugu n'abayobozi bakuru yo gukora genocide no gukurikirana uko yakorwaga, harimo
kohereza muri za prefegitura ba ministre gukangurira abaturage guhiga umwanzi ni ukuvuga abatutsi. Cyo ni ikirego Kambanda yemeye cya mbere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri ubu bwirege Kambanda yemeye itegurwa rirerire ry'umugambi wo kwica abatutsi bikozwe na leta ryamaze imyaka ine guhera muri 90. Anirega ko we na guverinoma yose bifashishije inzego z'ubutegetsi aribo bashyize mu bikorwa uwo mugambi. Abagihanyanyaza rero bavuga ko genocide yakorewe abatutsi itateguwe bakayishakira izindi mpamvu nyoroshya cyaha baribeshya ubwabo kandi kinyoma ntikiramba. Nyuma yo kwemera uruhare rwe n'urwa guverinoma, Kambanda yakatiwe igifungo cya burundu akaba afungiye muri gereza y'umuryango w'abibumbye mu gihugu cya Mali. Urundi rugero nuko mu byumweru bibiri genocide itangijwe muri 1994 abaturage ba Butare ntibahise bayitabira, bituma Perezida wa Repubulika Sindikubwabo Theodore na Minisitiri w'Intebe Yohani Kambanda bajya ku Gikongoro ndetse n'i Butare kuyihutisha. Ku itariki 18 z'ukwa kane 1994 Perezida Sindikubwabo yagiye muri Komine Nyakizu abwira abaturage ijambo. Baturage ba Nyakizu, n'ubwa mbere mubona uruzinduko rw'umukuru w'igihugu, naje kubashyigikira no kubashimira ibikorwa byanyu muri ibi bihe bikomeye. Nintaha ndaboherereza abantu bo kubafasha gukomeza aka kazi murimo, kandi ndaza kureba nuko nabagenera igihembo mukore nko muri 59. Kuba Perezida wa Repubulika ashimira abicanyi agashishikariza abatara gukora kubwitabira abizeza kubibahembera ni ikindi kimenyetso cyerekana uruhare rwa leta mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ku itariki 19 z'ukwa kane muri 1994 Sindikubwabo avuye Nyakizu yakoresheje inama ikomeye mu mujyi wa Butare akikijwe na bamwe mu baminisitiri be, avanaho Perefe Jean-Baptiste Habyarimana warwanyaga genocide amusimbuza uw'intagondwa Sylvain Nsabimana, ategeka abanyabutare ko udashaka kwica uwiyita ntibindeba nawe yicwa. Genocide yakorewe abatutsi itangira ityo i Butare itangijwe n'uwari perezida w'igihugu. Sindikubwabo asaba kwica nko muri 59 yagira ngo yibutse abakuru kuwo mwaka wa 59 ariyo ntangiriro yo kwigisha abaturage kwica abatutsi kandi ko ababikoze ntawabihaniwe. Urugero ni Yozefu Habyarimana Gitera wari perezida wa Prosoma watangije ikiswe amategeko 10 y'abahutu muri Nzeri 59 na za diskuru z'urwango z'abayobozi ba Parime Hutu n'indirimbo za korali yabo abanyura amatwi zabibaga urwango ababikoze bose ntawabihaniwe, ahubwo abakoloni barabashyigikiye nyamara barwanya ishyaka rya Inari ryari rifite muri manifeste yaryo guharanira ubumwe bw'abanyarwanda n'ubwigenge. Abayoboke baryo barimo n'abahutu nk'umunyamabanga mukuru Michel Rwagasana wari mwene se wabo wa Kayibanda baricwa. Mu Kuboza 1963 leta yakomeje ubukangurambaga bwo kwica abatutsi. Kayibanda na ba ministre be bagiye mu bufundu ku Gikongoro bakangurira iyicwa ry'abatutsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kugira ngo byorohe leta yari yarabanje gushyiraho itegeko ku itariki 20 z'ukwa gatanu 1963
riha ubudahangarwa abisha abatutsi kuva muri 59 kandi rigateganya ko abarwanyije parme hutu bo bazahanwa. Iyo niyo yabaye intangiriro yo kwimika umuco mubi wo kudahana mu Rwanda. Iyicwa ry'abatutsi muri 63 ryakomeye cyane ku munsi mukuru wa Noheli. Hameneka amaraso menshi bituma ababurokotse babwita Noheli y'amaraso. Biba umuziro kuri bo no kubabo kugeza muri 94 wo kutarya inyama kuri Noheli kuko byabibutsaga amaraso yamenwe ku munsi hibukwa ivuka rya Yesu. Igitangaje nuko no muri 59 igicwa ry'abatutsi ryatangiye ku itariki ya mbere Ugushyingo ku munsi w'abatagatifu bose. Yewe no muri 94 genocide yakorewe abatutsi yatangiye mu cyumweru gitagatifu cya Pasika. Uru ruhurirane rw'iminsi mikuru n'ubwicanyi hari isomo bikwiye kuduha kuko hari na za kiliziya zimwe nka Nyamata, Ntarama zahindutse inzibutso. Nyange yo yasenyewe ku batutsi ku mabwiriza ya Padiri Seromba. Muri 63 raporo nyinshi z'amahanga, inyandiko z'abanyamahanga bari mu Rwanda n'itangazamakuru mpuzamahanga zemeje ko iyicwa ry'abatutsi ari genocide. Urugero rumwe muri nyinshi zihari, hari umwanzuro wa guverinoma y'Ababiligi wo ku itariki 7/2/1964 washoje gutya. Bitewe n'ibibazo biri mu Rwanda, cyane cyane ibirego bishinjwa guverinoma y'iki gihugu, birakwiye ko tubinyujije muri ambasade yacu mu Rwanda dutanga amabwiriza Ababiligi bagomba gukurikiza arebana n'ibikorwa bibera mu Rwanda byo kumaraho abatutsi. Ibihabera byafashe isura nini ku rwego mpuzamahanga, tukaba tugomba gukumira icyatuma Ububiligi bushobora kuzashinjwa kugira uruhare muri genocide bagahagariraho ngaho. Iri jambo genocide rigaragara kenshi mu nyandiko zivuga ku bwicanyi bwo muri 63 kandi bose bakabishingira ku miterere y'ubwo bwicanyi uko babubonaga, basangaga bihuye neza neza n'ibiteganywa n'amasezerano mpuzamahanga agenga icyaha cya genocide yo muri 48. Iyicwa ry'abatutsi rihosheje, Leta yashyizeho amategeko akandamiza abatutsi nko kubuza impunzi kugaruka mu Rwanda n'uwo bamenye ko yahageze agasubizwa iyo yavuye mu mahanga. Hari ukubambura imitungo yabo, kubajyana mu bice by'igihugu ku gahato bitari iwabo kugira ngo bahagirire imibereho mibi n'ibindi. Urugero n'iteka rya Perezida Kayibanda ryo ku itariki 26 2/1966 rigemeza ko abatutsi bahunze igihugu aribo babyiteye, ko ari nabo bagomba kwirengera ingaruka zabyo. Nyamara bahunze bicwa batwikirwa nk'abatagira igihugu. Perezida Habyarimana mu byemezo bya mbere yafashe akigera ku butegetsi, nk'icyemezo yafashe ku itariki 25/10/1973 amaze amezi 5 gusa ageze ku butegetsi, ni ugushimangira amabwiriza yose yashyizweho na Kayibanda yo gutoteza abatutsi cyane cyane yo gukumira impunzi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nubwo hari ibyo byose nta kibi kiganza cyonyine, hari Abanyarwanda n'abanyamahanga babirwanyije. Muri 59 bamwe mu bahutu bafatanyaga n'abatutsi guhangana n'ibitero by'abaparime hutu, bikerekana ipfundo ry'ubumwe Abanyarwanda bibonagamo iyo ubutegetsi bubi butabavangira. Muri 63 nka Padiri de Jamurine wabaga mu cyanika ku Gikongoro
yarwanyije uko ashoboye yicwa ry'abatutsi hari benshi cyane bamukesha ubuzima ubari mu kiruhuko cy'izabukuru mu Bubiligi Padre Reginald Grinder wabaga inyamirambo nawe yarwanye ku bapfakazi n'abana b'abayoboke ba inari bishwe muri 63 bituma asubiye iwabo mu Bubiligi muri konje leta imubuza kugaruka mu Rwanda bamuhoye icyo gusa muri 73 hari abayobozi b'amashuri banze ko abanyeshuri b'abatutsi birukanwa nka Musenyeri Joseph Sibomana wanze ko abaseminari b'abatutsi birukana izaza akanakira abari barirukanwe mu yandi maseminari cyane cyane Kabgayi akabasubiza mu ishuri barimo nka nyakwigendera Padre Domenico Karekezi n'abandi icyo gihe nanone Padre Umusaleziyani Lionel wayoboraga eto Kicukiro na Padre Dominique Notom wayoboraga seminari ntoya ya Saint Paul Kigali barwanye ku banyeshuri b'abatutsi banga ko birukanwa mu mashuri izo ni ingero nziza zikwiye kujya zibutswa mu mateka ya genocide yakorewe abatutsi ntiduhamane ibibi gusa bityo ku munsi nk'uyu wo kwibuka tukanashima ubutwari bw'abo bantu nyakwa Perezida wa Repubulika urugamba rwo kubohora igihugu rutangiye muri 90 bitewe nako karengane kose kari karimitswe na leta za Parme Hutu na MRND Perezida Habyarimana nawe yatangije gahunda ya genocide ku batutsi irangwa no gufunga abiswe ibyitso by'inkotanyi no kwica abatutsi henshi mu gihugu ahereye mu duce yakomokagamo we nabo bari bafatanyije twa Gisenyi na Ruhengeri kuva muri 91 ijambo gutsembatsemba ryakwijwe mu itangazamakuru nko muri kangura yo ku itariki 9 z'ukwa kabiri 1991 aho banditse ngo mureke tumenye inkotanyi n'abashyigikiye FPR maze tubatsembatsembe itariki 9 z'ukwa kabiri muri 91 diskuru nyinshi za Habyarimana niza abayobozi ba MRND zahamagariye genocide nk'iyo yavugiye mu Ruhengeri ku itariki 15 z'ukwa 11 1992 avuga ko imishyikirano y'amahoro ari ibipapuro bidafite agaciro ku gihe nikigera azakora ku ntera hamwe bakamanuka kuwa 22 z'ukwa 1992 Leo Mugesera wari umujyanama wa MRND muri politike akaba na vice president wayo ku Gisenyi yavugiye mu nama rusange y'abaturage yari yakoreshejwe ku Kabaya muri Ngororero aho akomoka ko abatutsi bagomba kwicwa bagasubizwa aho yisi wabo muri Ethiopia banyujijwe muri Nyabarongo kandi koko bahise bicwa nabi guhakana ubunyarwanda bw'abatutsi ni kimwe mu byakoreshejwe muri genocide yakorewe abatutsi kuva kuri Parme Hutu MRND na CDR mu gutegura genocide inzego zose zarifashishijwe mu basirikare hashyizweho ishyirahamwe ryitwaga Masasu ryayoborwaga na Bagosora wiyitaga Komanda Mike Tango ku itariki 21 z'ukwa 9 muri 92 ubuyobozi bw'ingabo bwatangaje inyandiko igena ku mututsi ari umwanzi w'u Rwanda muri uwo mwaka kandi hashinzwe ishyaka ry'intagondwa CDR muri 93 andi mashyaka ashyirwamo igice cy'intagondwa cya Hutu Power itangazamakuru rutwitsi ryongerwamo RTLM ku itariki 8 z'ukwa 4 muri 93 urubyiruko rushyirwamo intera hamwe n'impuzamugambi bahabwa imyitozo bigishwa kwica abagaragaje umurava bagashyirwa mu itsinda ruharwa ryiswe turi hose ryajyaga gutanga ubufasha muri genocide ahantu henshi aba basore baturi hose
nibo bagiye gutanga umusada wo kwica mu Bisesero baturutse ku Gisenyi boherejwe na Colonel Anatoni Nsengiyumva. Mbese umugambi wo gutegura no gushyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi nta rwego na rumwe rutayigiyemo, ari nayo mpamvu no mu kubaka igihugu no guhangana n'ingaruka za Jenoside inzego zose zigomba kubigira ibyazo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ngana ku musozo, ubu Jenoside yakorewe Abatutsi yemewe ku rwego mpuzamahanga. Muri 2004 Umuryango w'Abibumbye washyizeho tariki ya 7 Mata nk'umunsi uhoraho wo kuyizirikana. Wongera kubishimangira muri Mata 2020 wemeza ko inyito igomba gukoreshwa ari Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri 2014 inama y'Umuryango w'Abibumbye ishinzwe amahoro ku isi yari yashimangiye icyemezo cy'urukiko mpuzamahanga rwemeje ko Jenoside yakorewe Abatutsi ari ihame ridashobora kugibwaho impaka. Ariko kimwe mu bibagora mu binyoma byabo ni ukwerekana waba yarahagaritse yongerwa Jenoside ya kabiri Bahimba cyangwa kwerekana aho umugambi wo kuyikora wacuriwe n'ibiwuranga, nk'uko Kambanda yerekanye aho umugambi wo gukora Jenoside ku Batutsi wakorewe n'ibyawuranze. Ikindi abapfo bya Jenoside yakorewe Abatutsi bakora ni ukwifashisha imbaraga nkoranyambaga n'itangazamakuru ribogamye bakibasira abarwanya ingengabitekerezo ya Jenoside n'abagaragaza ukuri kw'amateka bashaka kubaca intege ngo ikinyoma cya Jenoside ebyiri no gusebya ubuyobozi bw'u Rwanda bibe ari byo bihabwa intebe. Oya, ntibazabigeraho na buke. Amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi azakomeza gusigasirwa kandi hari ibimenyetso byivugira byerekana ko atazasibangana, nk'uko bigaragazwa n'umubare w'abarokotse Jenoside bandika ibitabo by'amateka yabo ugenda wiyongera. Mu butabera ibibazo u Rwanda rwaterwaga n'ibyemezo bibi by'urukiko mpuzamahanga byarakemutse. Ubu u Rwanda rugishwa inama zikanitabwaho. Niyo mpamvu abahamijwe Jenoside nka Augustine Ngirabatware wasubirishagamo urubanza urukiko mpuzamahanga rwabitesheje agaciro ahanishwa igihano cy'imyaka 35. Bagosora na Semanza basabaga gufungurwa batarangije ibihano, nk'uko byagenze hafungurwa ba ruharwa barimo Nahimana Ferdinand, urukiko ntirwabibemereye. Iyo abenshi mu rubyiruko tuganira nabo bumvise aya mateka arababaza. Ntibiyumvisha uburyo guverinoma zategetse igihugu zafashe umugambi wo kubwiriza abaturage kwica. Ntibaniyumvisha uburyo hari abakuru bapfobya bakanahakana amateka azwi n'isi yose ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse no mu bayipfobya ugasangamo urubyiruko nk'uko mubashuwe muri Jenoside nabwo harimo urubyiruko. Iba ariko biha urubyiruko rw'u Rwanda imbaraga zo kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside batizigama, bagashyigikira imiyoborere myiza u Rwanda rufite. No mu batahutse bavuye mu mashyamba ya Congo harimo urubyiruko rwinshi bashima uburyo bakiriwe mu gihugu cyabo, bakambangana abakuru babafataga bunyago muri Congo bababeshya ko nibataha bazicwa, babikoraga bagamije guhisha uruhare rwabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Urubyiruko ruri mu mahanga rukiboshwe n'ingengabitekerezo ya Jenoside rwinjijwemo n'abakuru rukwiye kumva ko ubungubu u Rwanda ari urwa twese, bakaza gufatanya n'abandi Banyarwanda kubaka igihugu aho guhama mu icuraburindi ry'abifuza gusenya u Rwanda. Murakoze, ndabashimye kuba Perezida wa Repubulika.